nimurike dupfukamye umwanya mutoya hanyuma dusenge twitegura kwiga kino cyigisho cy'uyu munsi dusabe imigisha y'uwiteka ku bana natwe muri kino gicamunsi dhaturi mu ijoro imigisha yawe ntishobora gusobanurwa kandi ntabwo tuyukwiriye ariko urayiduha Tugushimiye kandi ku bwa mwuka wawe wera uduha umwuka w'ubwenge no kumenya no gusobanukirwa umwuka w'ubushobozi ni kandi ubwo duteranye muri kino gicamunsi kugira ngo twige ijambo ryawe tugusabye kugira ngo uduhe yishyurirwa uduhe no gusobanukirwa kandi uduhe ikintu cy'ingenzi cyane dushobora gukura muri kino cyigisho ubwo tubona ibimenyetso bitugaragariza neza akaga kegereje ndetse n'uko tugomba kwitegura uduhe kubyungukiramo uduhire muri uyu mwanya kandi uduhe ubwenge bwibuka neza kugira ngo tuba abanyamwete kandi twe kurangara ndetse twe kugira ikintu na kimwe twemerera cyangwa se umuntu uwo ari we wese twemerera kurangaza ubwenge bwacu ubwo tugiye kwiga uyu mwanya ngo ibyaha byacu kandi duhire muri uyu mwanya ni iryo sengesho ryacu mu izina rya yesu amena. muri kino gicamunsi tugiye kumara byibuze isaha imwe yonyine mbese ibyo hari ikibazo bitwaye iyo minota ya rubuga ni myinshi reka rero twumve ko ari ikintu cy'ingenzi maze dutega amatwi muri icyo gihe cy'isaha imwe ubwo tugiye kwiga kino cyigisha Ngiye kubabwira ku ngingo y'umwihariko kandi inama kuri yerekeranye n'ibiririmo biraba mu isi bigomba gukangura intekerezo zacu ni ibintu bigomba kuvuza impuruza kugira ngo biduha neza ko dusatiriye igihe cy'amakubahiro y'ikimenyetso cy'inyamaswa bino niyo bidasobanuka sinzi ko hari ibindi bizagusobanukira muri kino cyumweru gishize navuganaga n’umubwiriza n'umubwirizawutumwe umwe nuko tuganira ku bijyanye no gusohora kw'ibimenyetso by'imperuka maze muri icyo kiganiro avuga amagambo amwe yo mu gitabo ayo nahise mbika mu bwenge bwanjye kandi icyo gihe twagize ibihe byiza twiga kandi tunagerageza kumva ayo magambo ari muri icyo gitabo ayo magambo ari mu gitabo ibihamya by'itorero ya gatandatu page 161 aravuga ngo ubutumwa bwacu ni ubutumwa bwo gupfa cyangwa gukira kandi tugomba kubugaragaza uko buri mu mbaraga y'imana anoma kubari imbere yacu ndetse mu byo dukora tugomba kwereka abantu akaga barimo arakomeza ngo Let not the solemn scenes which prophecy has revealed be left untouched. mureke amashusho akomeye ubuhanuzi bwatangaje yego usigwe atabwirijwe abantu bacu baramutse bakangutse nibura kimwe cya kabiri cy'uko bari bakwiye gukanguka baramutse bumvisha ubugufi bw'ibintu bisigaye mu bimenyetso byavuzwe mu gitabo cy'ibyayishuwe habaho ubu byutse bukomeye mu matorero yacu kandi abantu benshi bakwizera ubutumwa nta gihe dufite cyo gupfusha abantu muri hano ahubwo tugomba kureberera ubugingo bw'abantu ntaho tuzababazwa ubwo rero uburyo tugiye kwigamo kino cyigisho kuko tutari buze kugira umwanya w'ibibazo n'ibisubizo ariko ibyo ntabwo bivuze ngo uhite uva hano mu rusengero nawe uri kudukurikirana ku ikoranabuhanga ntabwo bivuze ngo uhite ufunga icyigisho ngo ufunge telefone yawe cyangwa mudasobwa yawe cyangwa se televiziyo yawe tugiye kugera mu mwanya w'ibibazo n'ibisubizo ariko ngiye kureka dukomeze kino cyigisho kandi tugire n'amagambo tugenda twandika kugira ngo ibyo twungukiramo hano bizadushoboze kuganira n'abandi aho tuzaba tugiye ku masoko mu gutega imodoka ku mashuri n'ahandi hose hatandukanye ngiye gutangirana n'amagambo amwe y'umwihariko y'ibyanditswe byera kandi ayo magambo ari mu gitabo cy'ibyayishuwe mu gice cya cumi na kimwe ni muri ke tujyana aho ngaho mu byayishuwe igice cya cumi na kimwe ni ahavuga ibijyanye n'iby'impanda ya karindwi ngo ni impanda ya kangahe ni impanda ya karindwi murakoze cyane ni ibijyanye n'impanda ya karindwi ari naryo cyano rya gatatu aho ngaho tugiye kureba turasoma ku murongo wa cumi na gatanu ku murongo wa cumi na kane n'uwa cumi na gatanu havuga iby'impanda ya karindwi ari naryo shyirano rya gatatu none rero nta mpanda umunani ziri mu byanditswe byera ahubwo bigarukira ku mpanda ya karindwi ari nayo ya nyuma mbese umubare karindwi usobanuye iki usobanuye igishyitse impanda none isobanuye kubwiriza ubutumwa ibyo biri muri yesaya mu gice cya mirongo itanu n'umunani kuva ku murongo wa mbere yesaya mu gice cya mirongo itanu n'umunani kuva ku murongo wa mbere hatwereka ko mu buryo bumwe kuvuze impanda bisobanuye gutangaza cyangwa kubwiriza ubutumwa kandi karindwi ni igishyitsi imana yaduhaye isabato maze iravuga ngo ku munsi wa karindwi imana irangiza imirimo yayo yose yakoze biri mu gitabo cy'itangiriro kugeza kwa gatatu no mu gitabo cyo kuva mu wa kugeza n'umwe ubu rero ubutumwa buheruka noneho nimurebe mwitonze ku murongo wa n'umunani mbese n'iki kiba mu gutangazwa ko ubutumwa buheruka ibi kandi ntabwo ari ibihinduka ku murongo cumi 18 haranditse ngo amahanga yararakaye no kandi yararakayeukmuawza gukira urubanza bapfuye kirasohora n'igihe cyo guha ingororano abagaragu n'abahanuzi bawe n’abera bera nabubaha izina ryawe aboroheje n'abakomeye buri wese dusoma amagambo akurikira hepfo ni kuri uwo murongo n'ubundi mbese handitse ngo ki haranditse ngo kandi ni igihe cyo kurimbura abagenza bate abarimbura isi ubwo rero mu ko mbere yo kugaruka kwa Yesu kirisito tuzabona ibintu bitandukanye bikorwa bigambiriye kurimbura ikiremwamuntu mbese ibyo birumvikana none rero dusubire ku murong18 amagambo kuri uwo murongo o18 aravuga ngo amahanga yararakaye n'uko ikibazo ni iki ng'iki mbese umujinya w'imana ni uwuhe kandi aha ntabwo ndi kuvuga urupfu rwa kabiri mbese umujinya w'imana niki niibyago birindwi by'imperuka ubwo rero umujinya w'imana ni ibyago birindwi by'imperuka nimusomaho mugyya yishuye igisha cya 15 ku murongo wa mbere muzabona yo ko umujinya w'imana ari ibyago birindwi by'imperuka n'iki umujinya w'imana n'ikimenyetso cy'inyamaswa tubisoma mu gihe gishyushyu cya cumi na kane umurongo wa cyenda n'uwa cumi ubwo rero ni mu mviringibi habanza ikimenyetso cy'inyamaswa hagakurikiraho umujinya w'imana noneho nyuma yaho uwiteka akaza kurimbura abarimba isi none ubwo twaba turi kubona gukorwa kw’ibintu bigambiriye kurimbura ikiremwamuntu nimurebe hano ngiye kubereka ko ujya wategura ubugomo uyu munsi bagambiriye kwangiza ikiremwamuntu kandi hagati aho uyu mugabo nubwo arimo bategura ibikorwa by'ubugome ariko afite umukuriye bivuze ko ari iki ko ari utegura ubugome ufite umukuriye ubwo niba afite umukuriye bisobanura inguki bisobanuye ko hari umuyobozi we mukuru nkuko mushobora kubireba iburyo noneho nimwitegereze bino mbese murabibona neza

hari handitse ngo iki ngo umubu uracyari inyamaswa ya mbere yica abantu benshi mu isi benshi baracyavuga ko hakorwa cyangwa se hakavugururwa imikorere y'udusimba duto ariko twica abantu benshi mu isi turimo imibu n'ibinyugunyugu bikwirakwiza ubumara n'ibirondwe hamwe n'utundi dusimba duto twose duhabwa ubushobozi bwo kwanduza no kwica abantu bakagaragaza neza ko izo nazo ari intwaro zigambiriye kugabanya abaturage b'isi nimurebe hano ririya jambo muraribona abo bose nabo ni abategura imigambi y'ubugome ariko bafite ubakuriye tubwirwa muri bibiliya no mu gitabo intambara ikomeye ko abantu bavuga ko bashaka kwita ku baturage b'isi ari ubwabo bazabateza ibyago n'ibyorezo kugeza ubwo n'imijyi ituwe cyane populacy iyi ituwe cyane izahindurwa amatongo n'ibidaturwa aho wavugamo new yorke l a Dallas muri Texas Houston ni n'ahandi hatandukanye nimureke dukomeze nimurebe hano umwitonzi umuhanozi yavuze neza ko nibamara guteza ibyo byago bazatangaza itegeko ry'icyumweru nk'igisubizo cy'ibyo bibazo bateje kandi ngo bazifashisha amabanga y'imibereho y'ibyaremwe kugira ngo bateze ibyo byago n'ibyore z'isi kino kinyamakuru Bloomberg giherutse kwandika ngo biri Gates yavuze ngo imibuho yahinduriwe imikorere y'umubiri ni iyindi ntwaro yo kurwanya malariya igihe cyose bagira umuntu uba wigeze nk'umuvugizi dufate urugero nyuma y'imyaka itari mike babihakana ubu bari gutangaza ngo izi nkingo batanze ziri gutera ikibazo cyo kuvura kw'amaraso mbese turi kumwe noneho ubu ruganda rwa sitarazenika rwamaze gukura inkingo zarwo ku isoko kandi ibyo babikoze hashize imyaka itatu n'igice babonye yuko ziri kwica abantu igihe cyose ibi bintu rero biba bifite imigambi mibi ishize iri inyuma ni murebe hano inshuti zanjye uyu ni umwe mu bategura ibibi muri cya kiganiro cya teditoke yakoze mu myaka itarimikeshize ni murebe hano hari ibyinshi ibibi idindiza none malariya ikwirakwizwa n'imibu kandi nazanye imwe muri iyo mibu hano kugira ngo namwe namwibaryeho hano murabibona ino ni videwo ya birigetsi akwirakwiza imibu itera malariya mu bantu bari bitabiriye ibiganiro bya teditoki none twongere dukurikirane ibyo yavugaga inuma ibidindiza ibintu byinshi none malariya ikwirakwizwa n'imibu kandi nazanye imwe muri iyo mibu hano kugira ngo ndebe ko n'amwe yaba arya ubu ndayirekuye yigiye kubazaho nta mpamvu ikwiye gutuma abakene ari bo bonyine baribwa n'iyi mibu ntambwe igomba kuba arya uyu mwanya aravuze ati nta mpamvu n'imwe ikwiye gutuma abakene gusa ari bo baribwa n'iyi mibu ikabatera malariya ha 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 abantu barangije baraseka ndekangira ikintu mbibutsa bikunze kuvugwa ngo haba hari ingingo z'ukuri muri buri gutege kose none mureke turi kuri laboratwari ye turabirebeho mu kanya mbese mwaba mwibuka nanone ibyo yigeze kuvuga muri kino kiganiro cya teditoki ndekatwongere tubikurikirane

iyo no se uyu munsi ifite abaturage miliyari sheshatu n'ibice umunani turimo turasatira miliyari icenda none nidukora umurimo ukomeye ku byerekeranye n'inkingo nshya n'ubuvuzi na serivisi z'imyororokere dushobora kugabanya cumi cyangwa cumi na gatanu 5 ku ijana by'abaturage b'isi bose mbese n'icy atavuzemo hano ntabwo avuzemo imibu ntabwo hari yavuzemo imibu ubwo rero mu baturage miliyari zirindwi niba icamo cumi kugera kuri cumi na gatanu ku ijana byabo abaturage bagomba gupfa miliyoni magana arindwi kugera kuri miliyari imwe na miliyoni mirongo itanu ubwo ni ku isi yose Ok muri dukomeze dukurikire watanze miliyari icumi muri iyi myaka icumi kugira ngo hakorwe icyitwa imyaka icumi y'inkingo ibyo bivugaho iki muri iyi myaka icumi turizera yuko hari ibintu byinshi bidasanzwe tuzageraho hazakorwa inkingo nshya kandi tumenye neza ko zageze hanze zikagera kuri buri muntu wese ingaruka z'izo nkingo n'uko zizagabanya indwara zikagabanya ubwiyongere bw'abaturage kandi zizaha abaturage amahirwe yo kugera ku zindi mpinduka igihe bazaba bamaze kuziterwa kuziterwaok nimukurikirane nibingba inshuti zanje ingaruka nziza z'inzo nkingo n'uko zizagabanya indwara zikagabanya ubwiyongere bw'abaturage kandi zizaha abaturage amahirwe yo kugera ku zindi mpinduka igihe bazaba bamaze kuziterwa ku byerekeranye n'icyorezo rero gitanga amahirwe yo gukora ubushakashatsi mu by'ubuvuzi no kwita cyane ku ngingo z'ubuzima hamwe no noukotwiteguza ikindi cyorezo ariko rero nitugira miliyoni nyinshi z'abantu bazapfa nubwo tuzavuga ko bibabaje kandi ari bibi ariko se ntibizaba ari n'amahirwe meza yo kuvugurura imibereho n'ubuzima mbese murabyumvise

ibyo biratandukanye cyane urabona imihindagurukire kirere irushaho kugenda ibamo ibi cyane uko buri mwaka uhita igihe cyose imyuka yoherezwa mu kirere ikiri uh, myinshi icyo cyorezo cyo kizamara imyaka runaka maze kibe cyakwangiza byinshi ariko gifite igihe kigomba kumara uh, twamaze gukumva kandi ibyo birahagije nimwongere murebe hano mwitonze inshuti zanjye uru tugiye kureba n'uruganda rw'aba bagabo bategura imigambi mibisha rwibanda mu guhindura imikorere y'imibiri y'imibo ntabwo ari na rwo ruganda rwonyine rukora ibyo ngibyo ariko ni rwo rwa mbere runini rukora ibingibi mu isi yose I'm scott mosquito factory. Muraho, nitwa scott o'nil ndi muri meljen muri colombia uyu munsi kandi ubu ndi ku ruganda rwa mbere runini rukora ibijyanye na gahunda z'imibu mosquitoes a yose muri uruno ruganda tubasha gutuma imibu miliyoni mirongo ivuka buri cyumweru kandi yanduza Pardon my pun. ntugiye kubanza kubasaba kunyihanganira kuko ibyo tugiye kureba bitangaje cyane birenze n'iby'ubwenge bw'umuntu ushobora gutekereza ni mukomeze murebe hano tugiye kuzajya tugenzura ibijyanye n'indwara zose mu mijyi yose yo mu isi bizajya bisaba imibu myinshi cyane mbeese iyo batumye yimibibaho bayikorera koutayohereza mu bantu aragize ati tuzayohereza mu miji yose yo mu isi mukomeze mukurikire indi gahunda ihari ni uko dukusanya imibu isanzwe iba hanze tukabanza tukayijyana muri rero ruganda rwacu noneho tukaba twakongera kuyohereza ibasha gutera indwara dushobora kohereza amagi y'iyo mibu yanduye dukoresheje izindi ndege zitagira abapilote tukayerekurira mu mijyi ahatuwe n'abantu abarenga kimwe cya kabiri cy'abatuye isi bose bari mu byago byo kwandura izi ndwara bitewe n'ikwirakwizwa ry'iyi mibu igisubizo cyacu rero ni uko tugomba kumenyesha abaturage bose b'isi ko bari muri ibyo byago bino biraduhamiriza neza ko ari bo bateze amavirusi n'izindi ndwara zitandukanye bakabyohereza mu baturage noneho nyuma na nyuma bakagaruka bavuga batituzanya ibisubizo kugira ngo babashe kubona amafaranga kandi banagabanye abaturage mukomeze mukurikire uyu martineze ni umuyobozi mukuru w'umushinga witwa turandure malariya yavuze ko no imihindagurikire kirere ari igira ingaruka mbi zo gutezahono bibazo by'ubuzima indwara ziterwa n'imibu zikomoka ku mihindagurikire y'ikirere byesu warimo aranenga ni n'inde aravuga ko inkomoko ya virusi n'izindi ndwara zitandukanye ari iki ari imihindagurukire kirere imihindagurikire kirere rero ni yo bakoresha nk'urwitwazo kandi tuzuyeuko ibi ngibi bijyanirana n'itegeko ry'icyumweru ndagira ngo mukurikire bino mwitonze aba ni abanyamakuru bo muri florida ubu turi kumwe na dr duron ishami rishinzwe ubuvuzi rya amerika ubu riratangaza yuko riri kwakira abarwayi ba malariya 'ibihumbi bibiri mu gihe mu myaka makumyabiri ishize abo barwayi bose banduriraga hanze amerika mbese n'icyo batubwira kuri buno ubwandi ubushya buri kugaragara muri kino gihugu ko turi kubona hari abayemo itandukaniro rinini cyane nishimiye yuko tutagiye kuvuga kuri COVID uyu munsi ariko ibirimo hano. ni uko abarwayi ba malariya barimo bariyongera muri Florida ndetse no muri leta ya texas kandi nta n'umwe muri abo barwayi ba malariya wanduriye mu kindi gihugu kitari amerika ibi rero n'ibitarigizeho na rimwe deadly is malariya none ni muri hano mbese malariya yica bingana iki hano niyo yoke posite yaranditse ngo malariya yabonetse muri amerika ku nshuro ya mbere mu myaka makumyabiri ishize bitera impungenge abayobozi amagambo y'ubururu aravuga ngo abafite kano gakoko mu mibiri yabo ntabwo igihe cyose bagaragaza ibimenyetso ibyo bigatuma iyo ndwara irushaho gukwirakwira igihe umubu uriyo umuntu ufite ako gakoko ka malariya maze ukarya n'undi barakomeza ngo iyi ndwara nitarwanywa mu buryo bumaramaje izatera ukwangirika kw'amaso ukubura k'umwuka mwiza mu mubiri ukwangirika kw'impyiko gusuherwa, ukwangirika ku bwonko koma ndetse n'urupfu warangije baravuga bata ariko ntimugire ubwoba tuba urukingo ibi ni ibijyanye n'inuma ibu aho amajyi ikomokamo aba yaturagewe mu nganda If there's one lesson the Wuhan virus has taught us it's that messing with nature can prove to be fatal. Niba hari iso muri mwe virus yo muri Wuhan yatwigishije nuko gukenisha bidukikije bishobora kugira ingaruka zikomeye cyane. Ariko kubwe impamvu yo gushakisha umenye bwinshi mu bya science abantu baracyakorera ubushakashatsi kubyaremwe hano hari amakuru mashya. Muri Florida imibuye yahindurirwe yingera buzima fatizo zayo irimo kohererzwa mu kirere mu gihe cy'imyaka 12 bigiye gukurikirana. This number is expected to reach 20 million. 20 million genetically engineered ibyo bivuzeyoko imibumiriyoni imibu miliyoni makumyabiri izab bimaze koherezwa mu kirere kugeza mu kwezi kwa cumi mbese abahanga mu bya siyansi ibyo bavuze ko bari kubikorera iki bavuze ko iyo mibu y'imikorano izabasha kurwanya indwara zirimo z'ika n'izindi zibasira cyane abantu gusa icyo abaturage bo muri florida bari fear... gutinya ni imperuka itewe n'imibu uko itewe n'iki none rero bino ntabwo ari amagambo y'ubusabusa ahubwo bifite inkomoko mu byanditswe byera ndaza kubibereka impera uko itewe n'imibu dukomeze dukurikire ino ntambwe yo kohereza imibu mu bantu ishobora kuba ari intambwe yatewe mu kurwanya indwara ariko abaturage bo muri Florida ibyo ntabwo babyishimiye benshi baravuga ko iyo mibu izabangamira urusobe rw'ibinyabuzima rwo muri leta ya Florida abandi bakavuga yuko guhindura ingerabuzima fatizo z'iyo mibu bishobora gutuma iteza ibibazo bikomeye cyane ikaba yakwibasira ikiremwa muntu cyose babivuga nk'aho ari ibintu bigomba kubaho mu hazaza bakavuga bati bino bishobora kubaho mu gihe kizaza ariko nimukurikire hano kandi nimuhakurikire mwitonzi tuno dusimba dushingira imibereho yatwo ku bindi binyabuzima nk'imibu n'ibirondwe nanone tuzwiho gukwirakwiza indwara kandi ibyo ntimubyibagirwe noneho nimurebe hano kino ni ikiganiro giheruka gukorwa mu minsi mike mikeyishize kandi uyu muntu uyu munyamakuru yari yatumiye yatanze amakuru ashingiye ku bihamya yerekana yuko aba bantu batangiye gukora imibuma ikorano hamwe n'utundi dusimba duto twangiza abantu ndetse ngo bari kubyohereza mu baturage kugira ngo barimbure umubare munini w'abaturage b'isi nimukurikirane hano mbabare ku bwo kudasobanukirwa kwanjye ariko indwara wavugaga ni iyihe mbese niye ketsiya yego ni ruketsiya kandi ni imwe mu ndwara itera umuriro mwinshi cyane ikaba ari n'imwe mu ndwara ituruka ku Burundwi yica cyane yiganje muri leta zunze ubumwe za amerika ubu kandi ni ubwoko bw'indwara ikoreshwa nk'intwaro bikozwe n'igisirikare cya leta zunze ubumwe za amerika bityo rero bagerageje kuyibika mu burundwe none si cyo ndi kuvuga ni iki ku bijyanye no gukoresha ibirundwe nk'intwaro mu kiganiro nagiranye na willi icyo yambwiye nuko yamaze imyaka irenga icumi muri gahunda yo gukora intwaro z'ibinyabuzima bikoreye mu kigo cy'ubushakashatsi cya forute Ati hatinibandaga cyane mu gukoresha uburundwe n'ibiguruka n'imibu nk'intwaro yo kurwanya abanzi bwa mbere binyuze mu kubikora ari myinshi mu kohereza cyane igateza ibyago stoping no gutera amavirusi akomeye yica mu mibu nka virusi yitwa trinidadi icya kane kuhari gushyira nko mu birondwe amavirusi ateza umuriro wica ku ari we wese ikirondwe cyarya harimo nka virusi yitwa incefaritis yo muri Venezuela hakabamo indwara ya rebizi na leptosporosis ubwo rero nabwo ni ubundi bwoko bw'indwara iterwa n'iyi mibu mbese abantu niba bashyira amavirusi mu mibu n'utundi dusimba twahindurira ingirabuzima fatizo nk'ibirungwe cyangwa ibiguruka maze bagateza abantu ibyago binyuze muri iyo nzira mbese niba angahe muri mwe bwe bakunda iy'imibu irimo irabagurukaho bino ni ibimenyetso by'uko turi ku musozi w'amateka y'isi reka dukomeze dukurikirane ibyo aba bantu bakora biteye isoni n'ikimwaro ubuzima bugome bukabije ni mukomeze mwumve kandi murebe Ubu yize ko agiye kutubwira uburyo uwo mugabo wakoraga muri ibyo biro by'igisirikare bya laboratwari ziga ku ikwirakwizwa ry'iyi mibu aho yavuze ati dushobora kwica abantu ibihumbi icumi dukoresheje imibu na tuno dusimba tundi duto dutandukanye tuguruka ibyo tukabikoresha idolari rimwe n'ibice mirongo itatu na bitatu gusa ngo icyo ni cyo giciro abantu ibihumbi icumi bafite ni idolari rimwe n'ibice mirongo itatu na bitatu gusa mbese ufite agaciro kangana iki wowe ni agaciro kangana n'amaraso ya yesu mureke dukurikirane uwo muganga ni nk'uyerekana ko afite urukundo kandi ntabwo afite aho harimo amavirusi akanahuza amabagiteriya akabihuriza hamwe mu burundwe cyangwa imibu kandi byo bakabikora bafite umugambi wo kubigira intwaro bikaba ari nk'ibisasu bya kirimbuzi bigambiriye kurimbura abantu kandi bisabye ikiguzi gitoya cyane ni ukuvuga ngo bakarekurira iyo mibi aho bita ko hari abanzi maze bikagabanya abaturage bikanagabanya ubushobozi bw'ubuvuzi bwabo ariko bidasabye kurimbura ibikorwa remezo nkoko ibisasu bya kirimbuzi byabikora mu biro bimwe bya gisirikare byacu baravuze ngo nk'indwara bita tremia bavuze ko ikomoka ku burondwe yica abantu ibanje kubatera umuriro mwinshi zatiu abantu ibihumbi icumi ku kiguzi cy'idorari rimwe gusa n'ibice mirongo itatu na bitatu ibyo rero ni ibintu byateguwe mbese muzi igitangaje inshuti ibisa n'ibingibi byanabayeho mu myaka itari mike yishize none ubu ni mu ibaze koranabuhanga bafite muri kino gihe mbese ni icyo irimo gukora ibingibi muri uyu mwaka bibiri na makumyabiri na kane niba baranashoboraga kubikora mu myaka myinshi ishize reka mbaho urugero rwumvikana mbese amatelefone dufite ubungubu ntituhite amatelefone agezweho igisirikare cyo kiba gifite ikoranabuhanga riri imbere cyane iryo dufite bino bikoresho by'ikoranabuhanga bigurishwa kuri bo biba bimeze nk'ibikinisho by'abana bato mbese mureka yuko dukura tuva mu bwana umuntu yabaga afite nk'igikinisho runaka yamara gukura akagiha muri umuna we cyangwa se mubyara we mutoya akamubwira ati ubungubu nawe wagikinisha atunguwe ngewe aho ngaho maze kuharenga atuwe ushatse wagikoresha ibingibi rero ni nabyo bano bantu bahereza abaturage basanzwe bo baba bafite ikoranabuhanga rikomeye kandi riri imbere cyane iryo dufite mbese ibyo berekana mu itangazamakuru ni ibiki buno bushakashatsi ngo bwatangiye gukorwa mu myaka y'icya magana cyenda na mirongo itanu none ubungubu bugeze hehe ino niyo mpamvu w'iteka agomba kugaruka kubera ko atagarutse vuba abantu bakwirimbura ubwabo kandi ubu umuntu arasatira ibikorwa byo kwirimbura niyo mpamvu tugomba kwitandukanya na zino gahunda z'imigambi mibisha indwara yitwa tururemiya ari na byo biteze umuriburo udasanzwe ni ibyo baba barateguye baragize bati dushobora kwica abantu ibihumbi cu ku kiguzi cy'idolari rimwe gusa n'ibice 33 ndetse bafite uh, byinshi bitazwi hari byinshi cyane bitaramenyekana nimureke dukomeze must... ino rero niyo mpamvu dushobora guhuza bino byose na gahunda z'umunye bugome kugira ngo abantu babashe kuva muri buburoni kandi bitandukanye n'ikintu icyo ari cyo cyose buburoni ishobora gutanga n'igishobora guhereza isi kubera ko twabonye ko bino byose bifite umugambi wo guhatira abantu kuruhuka ku cyumweru ubu hari indwara nyinshi cyane ziterwa na tuno dusimba dutoya kuruta uko twebwe tuwitekereza kandi ahangaha ibingibi rwose uyu mugabo yavugaga ko bakora ni ukuri yego biratangaje kubyakira kuko ari gahunda z'ikibi kandi biragoye kumva ko byaba muri leta zunze ubumwe za amerika ariko ndatekereza yo kuvuga ukuri ko byagiye bikorwa ndetse n'amagingo ayangaya biracyakorwa ngo biri kubera hehe muri leta zunze ubumwe za amerika none yavuze laboratwari zimwe na zimwe bafite ariko ndagira ngo mwumve n'ibi ngibi kino ni ikindi gihamya cy'ibyo ngibyo ni mureba inovidewe ya kera yongera guhamya neza ibingibi yavugaga byerekana ko hari ibigo bya gisirikare by'ibanga bikora bino bikorwa byo kugirira n'aba bantu ubwo ndavuga za laboratwari zabo imibiri irakomeye cyane mu myaka y'icya magana cyenda na mirongo itanu ngo ryari none ni ibaze ubushobozi bufite ubu ngubu ko bungana twongere dukurikire imibiri irakomeye cyane mu myaka y'icya magana cyenda na mirongo itanu birisi cedrick yabwiye kujya akora imibiri ibihumbi magana atanu buri kwezi kandi Ka bari bafite umugambi wo kubaka ruganda runini rushobora gukora imibu ijana na mirongo itatu buri kwezi bibwiraga yuko dusimba duto tuzakoreshwa nk'abasirikare batoya batera umwanzi bakamuteza indwara ya feva imibu n'utundi dusimba duto ya dushobora gutwara indwara dushobora gukoreshwa cyane mu gukwirakwiza ubwandu kubera ko imiba atari intwaro gusa ahubwo ni n'igikoresho cyo gutwara intwaro mu igeragezwa ryakozwe mu mwaka w'icya magana cyenda na mirongo itanu na karindwi imibu idafite indwara yarekuriwe hasi muri kajugujugu muri savana muri georgia ndetse no muri forida nyuma y'iminsi ibiri bibaye abaturiye hafi y'ibirindiro bya gisirikare n'ibitaro aho iyo mibu yari yarekuriwe bari barimo barataka cyane ku mibu irimo irabarumagura kandi byagaragaye neza ko iyo mibu yari yerekweye n'izo ndege Serious. Serious. When they said they can manufacture, weaponize, and release on their enemies. iyo bavuze ngo bashobora gukora ibintu runaka bakabiteza kandi bakabyohereza ku banzi babo akenshi mihitamutekereza ibihugu bavuga ko bahanganye nabyo ariko mwibuke yuko abategeko ino si bavuze neza ngo kugira ngo tubashe kurokoka abaturage b'isi bagomba kugabanuka ndetse baranavuga ngo imihindagurikire y'ikirere iterwa n'abantu none ubwo n'indi mwanzi uteza imihindagurikire y'ikirere ngo nitwebwe abantu ngo nitwebwe ikiremwamuntu none ushobora kuvuga ngo njyewe nambara imyenda miremire nta kimwe bizantwara yego ugomba kuyambara yaba hari imibu n'utundi dusimba tundi tujyana twose duto cyangwa se nta duhari ariko ibyo ntabwo bizakurokora niba atari amaraso ya Yesu kirisita ariyo adukingira ibibi byose turaza gukomeza muri ibi ngibi ariko nimubanze mwumve n'ubindi uyu muntu wundi yavuze kwirinda ni ngombwa cyane gukuraho ibiziba by'amazi biri iruhande y'urugo no kwambara imyenda miremire cyangwa ukisiga imiti irwanya imibu n'ubundi buryo butandukanye bwo kwirinda byakurinda zino ndwara ziterwa n'imibu harushobora kuvuga ati ntabwo ngomba kumvira uburyo bwo kwambara imyambaro miremire nzara zajya niyambarira utwambaro twange duto ubundi ntigire hanze undi akavuga ati nzajya nambara amasengeri gusa ndi hanze icyo gihe uzasarura ibyo wabibye ivugurura mu myambaro ni ingenzi cyane tureba amashusho akurikiraho imibiri irakomeye cyane mu myaka y'icya magana cyenda na mirongo itanu Cedric yabwiye kujya akora imibiri ibihumbi magana atanu buri kwezi kandi Ka bari bafite umugambi wo kubaka uruganda runini rushobora gukora imibu miliyoni ijana na mirongo itatu buri kwezi bibwiraga yuko dusimba duto tuzakoreshwa nk'abasirikare batoya batera umwanzi bakamuteza indwara ya, baka ya feva uh, be... imibu n'utundi dusimba duto dushobora gutwara indwara dushobora gukoreshwa cyane mu gukwirakwiza ubwandu kubera ko imiba atari intwaro gusa ahubwo ni n'igikoresho cyo gutwara intwaro ni igeragezwa ryakozwe mu mwaka w'icyamagana cyenda na mirongo itanu na karindwi imibu idafite indwara yerekuriwe hasi muri kajugujugu muri savana muri georgia ndetse no muri Florida. nyuma y'iminsi ibiri bibaye abaturiye hafi y'ibirindiro bya gisirikare n'ibitaro aho iyo mibu yari yarekuriwe bari barimo barataka cyane ku mibu irimo irabarumagura kandi byagaragaye neza ko iyo mibu yari yerekweye n'izo ndege mbese muzi igitangaza cyane inshuti zanjye ni ukwere ko amerika atari icyo gihugu cyonyine aho bino bikorwa bibera Nizera ko n'ibindi bihugu bitandukanye biri gukora neza ibisa bityo none ni mwibaze ko bizagenda imana nire kuri imiyaga yo kurimbura mu isi yose kandi umwuka w'ubuhano uzira ngo amabomba azajya yoherezwa ava mu gihugu kimwe ajya mu kindi mbese bizagenda bite ku bijyanye no gukwirakwiza imibu ino niyo mpamvu za buriya mirongo icyenda na rimwe ari ingenzi cyane tujyana aho ngaho mbese tugiye hehe muri za buriya mirongo icyenda na rimwe nimureke tugere aho ngaho muri za buriya mirongo icyenda na rimwe ubu noneho ngiye kubaha igihamya cya bibiliya cyerekana yuko biriya tubonye ari ikimenyetso kandi ikimenyetso gikomeye ntavuguruzwa cy'uko ikimenyetso cy'inyamaswa kigiye guhatirwa abantu bose reka tujye muri za buriya mirongo icyenda na rimwe ntabwo nshaka kuvuga byinshi cyane ariko ndagira ngo bino bintu mubirebeho mwitonzi none nimumbwire ni iki ngiki mbese n'ibihe bintu bitatu bari gukora kandi bakabirekurira mu baturage ibyo bintu bitatu ni ibihe batubwiye yuko ari imibu ndetse n'uburondwe ndetse n'imbaragasa ibyo bitatu bishingira ukubaho kwabyo ku zindi nyamaswa ibyo bitatu rero no, ni amaparazite none tubanze tujyane mu gitabo cyo kuva mu gice cya gatanu mbese aho tugiye nihehe hehe mugiye kubona uko ikimenyetso cy'inyamaswa kiri bugufi imana idufashe cyane kandi byumvikanishe neza ibisobanurire neza mbese aho tugiye ni hehe mu kuva igice cya gatanu ni mu nkurikira imyitonze bwo ntabwo abona ubusobanuro kandi namwe muzabashe kubisangiza abandi muri icyo gice cya gatanu cyo kuva imana yasanze Mose, maze iramubwira iti genda ubwire farawo areke ubwoko bwange bugende mbese ni cyatumye witeka yifuza ko ubwoko bwe buva muri Egiputa uretse gusa kubukura mu buretwa imana yifuzaga ko banayiramya mu mu kuva igice cya gatanu nimurebe neza ku murongo wa gatanu aho imana yavuze iti ubwoko bwanjye bugomba kuruhuka ariko Farawowe wowe ntiyifuzaga ko ubwoko bw'imana buruhuka kandi ijambo ikiruhuko mu gihe burayo ryitwa isabato biracyari no mu nkuranyamagambo y'abaheburayo na bugingo n'ubu ngubu ni ku ijambo ry'ibihumbi birindwi magana atanu na mirongo irindwi na gatandatu noneho nimwumve neza rero igihe farawo yangaga ko ubwoko bw'imana buruhuka ndetse ngo buve no mu buretwa imana ubwayo iti bino bibazo ngiye kubikemuza ukuboko kwanjye bwite kandi niba icyo imana yohereje kuva nye batihana batihanabese imana yiyoherejeje ibyago bitandukanye ntabwo mbumvise neza amusubiza reka mbaze gutya mbese imana yakoresheje ibyago bitandukanye nk'intwaro yo gutuma farawo yumva ni muremewe mu gice cya munani cyo mu kuva icyago cya mbere cyari uguhindura imigezi n'amasoko m'amaraso mukomeze murebe mu gice cya munani icyago cya kabiri cyari ikibikeri icyago cya gatatu cyari inda mbese inda ni iki ni agasimba gashingira ukubaho kwako ku yindi nyamaswa mbese mu buwo ni iki nawe uri muri ubwo bwoko bwa parasayidi ndetse ikirango icyo ni iki nacyo gishingira ukubaho kwacyo ku kindi gisimba mbese imbaraga se ni iki nawo ni parazite nk'ibyo bindi none hano turahabona inda none inshuti zanjye ntimuhera ku murongo wa cumi na gatandatu mukareba ku wa cumi na karindwi n'uwa cumi n'umunani muzabona yuko batewe n'icyago cy'inda noneho mumanuke hepfo ku murongo wa makumyabiri na kabiri muzabona yuko hateye ibibugu batewe n'inde n'ibibogo kandi utwo dusimba twose ni palazite ni ibisimba bishingira ukubaho kwabyo ku zindi nyamaswa ibi ni ibyago byageze ku banyagipfuka ba kera batihana reka twumve ingingo igiye gukurikiraho mbese imani zohereza ibyago birindwi muri ino minsi y'imheruka mbese izabikora yaba izabikora ibyo mureke tubirebera igihamya ni mugume muri icyo gice noneho tujyane mu gitabo cy'ibyayishuri turareba mu gihshi cya cumi na gatanu mu byayishuri cya cumi na gatanu hari ikintu kidasanzwe murebe kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa gatatu ku murongo wa mbere haranditse ngo mbona ijuru ikindi kimenyetso gikomeye gitangaza nibo bamarae barindwi bafite ibyago birindwi kuko muri byo ari mwe mu w'imana wuzurira ubwo rero n'ibyago birindwi by'imperuka noneho turebe ku murongo wa kabiri haranditse ngo nuko mbona igisa n'inyanja y'ibirahuri bivanze n'umuriro mbona n'abatabarutse banesheje ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo n'ikimenyetso cyayo n'umubare w'izina ryayo bahagaze kuri iyo nyanja y'ibirahuri bafite tujye duhagarariye hano mbese ibyago birindwi by'imperuka bihuye n'iki kiri ku murongo wa kabiri bino byago birindwi by'imperuka murabona bihuye n'iki kiri ku murongo wa kabiri bihuye n'ikimenyetso cy'inyamaswa noneho ni muri eko ku murongo wa gatatu haranditse ngo baririmba indirimbo yande ya mose ibereka tubyumve neza dutya ubwo ikimenyetso cy'inyamaswa kizatirwa abantu bose maze buri wese agafata umwanzuro wo uheruka wo kumvira imana cyangwa Satani, wo kumvira kirisito cyangwa se antikirisito wo kumvira kirisito cyangwa se baraba icyo gihe imbabazi zihita zirangira maze Imana imanire kuri ibyago birindwi by'imheruka izemera ko ibyago birindwi by'imheruka bisukwa mu isi noneho ntimwumve mwitonze mbese niye mpamvu imwe izatuma imana yohereza ibyago birindwi ibingibi nibyo bikwiye gusobanukirwa neza Ni iyihe mpamvu nyamukuru izatuma imana yohereza ibyago birindwi by'imperuka gusukwa kw'ibyo byago birindwi by'imperuka ni ikimenyetso cyo guhora izabihorera iki izabihorera ibyo abatihaniye bakoze maze wahore iyo nzigo mureke ibyo tubihamye kandi ngo izabahorera ibinga niki inkubwe ebyiri bizaba byikuge kabiri bizaba birenze umusonga wo mu magufa cyangwa ukwangirika kw'impyiko birengeje ububabare ukwangirika kw'umwijima biruta cyane iby'intekerezo z'umuntu zakwiyumvisha mureke ibyo ngibyo tubihamye turebye umujyeshuri we mu gice cya cumi na gatandatu murebe mu here ku murongo wa kane kugeza ku wa gatandatu ku murongo wa kane icyago cya gatatu kirasukwa imigezi n'amasoko bigahinduka amaraso ni murebe ku murongo wa gatanu haranditse ngo numva marike w'amazi avuga ati wawera we uriho wahozeho kandi uzahoraho buri umukiranutsi koko uku ariko wabitegetse bavushije amaraso y'abera n'ay'abahanuzi nawe ubahaye amaraso ngo abe ariyo banywa kuko aribyo bibakwiriye ubwo rero ni uguhora inzigo kandi mushikiwange umwe hariya aravuze ngo imana izahora inziga inkubwa ebyiri izahora inziga ubwo ikubye kabiri ibyo mureke tubihamye tureba mu gice cya cumi n'umunani cy'igitabo cy'ibyayishuri mbese ngo ni ikihe gice mu bya cumi n'umunani ni kuva ku murongo wa gatandatu n'uwa karindwi mu bya gice cya cumi n'umunani umurongo wa gatandatu n'uwa karindwi haranditse ngo muwitura ibihanye n'ibyo wabagiriye dobo anto heri dobo akora heri werisi kandi mu ho kabiri ibikwiriye ibyo wakoze mu gikombe wafunguriragamo mu muwufunguriremo kabiri mbese ibyo uwo murwakoraga ni ibiki kubera ko imana itubwiye neza ko ibyo yakoreraga abandi ari na byo nawe uzakorerwa ku murongo wa munani haranditse ngo ku bw'ibyo iryo jambo ku bw'ibyo ni ikigombero haranditse ngo ku bw'ibyo ibyago byabo byose bizaza ku munsi umwe urupfu n'umuborogo n'inzara kandi uzatwika ukongo ke kuko Imana iwuciriyeho iteka ariyi mbaraga ubwo rero imani zawe uhanabyekubye kabiri ibyo wakoze ngo kubera ko uyu murwa watezaga iki watezaga impfu ku murongo munani niho turi gusoma bwa kabiri ugateza imiborogo ukanateza inzara bityo rero uzanatwikwa urimo urahorwa inzigo ubu noneho tujyane mu gitabo cya matayo turaza kureba muri mata y'igice cya karindwi ariko tube duhagarariye hano dukeneye kubanza kumenya neza uyu muntu uvuzwe hano ku murongo wa karindwi n'uwa munani uwo ari we mbese umugore asobanura iki mu byanditswe byera asobanura itorero kandi ku murongo wa kabiri rino torero rivuzwemo hano ryitwa ngo iki ryitwa wa ryitwa wa ikomeye none ubwo ni mukozi w'ibibi mukuru uteza urupfu agateza imiborogo agateza inzara n'ukundi kurimbwa gukomeye ni bantu batwara ibiki bi bakuru aribo bitwa wa ikomeye uwo bibiri iyo ayita ni na wa malaya ni mu gihembo mu gice cya cumi na karindwi ku mirongo gatanu, aho muri buze kubona ko wa ikomeye ariyo yitwa gutyo yitwa wa ikomeye nyina na wa malaya kandi ni kirizaga turi kayiroma ndetse ku murongo wa gatatu w'icyo gice cya cumi na karindwi havuga yuko inuba buroni tukimana kuba ari ku ruhande rw'iburyo mbese nino jambo ngo tukimana risobanuye iki bwa mbere ni igihe umuntu yita imana nk'uko biri no, nireiro, komie, kandino, muri yohana mu gice cya cumi ku murongo wa mirongo itatu na mirongo itatu na rimwe ku bari iruhande rw'ibumoso gutuka imana na none bisobanuye iki ni igihe umuntu avuga yuko ashobora kubabarira abantu ibyaha nk'uko biri muri mureka igice cya kabiri kuva ku murongo wa gatanu kugeza ku wa karindwi none rero ino niba buroni ikomeye kandi niwo muryango mukuru utegura ibi bibi ibyo tumaze kubisoma ko byanditse ino niyo mpamvu ino byigisho tubishyira hano mbese ni ukubera imana izasuka ibyago birindwi ni ukugira ngo ihore inzigo kandi kimwe muri ibyo byago birindwi ni ikihe kimwe mu byago byabaye mu igiputa niba mwibuka neza ni ikihe mbese mwambwira imana yabateje inda ndetse n'ibibugo noneho ntimwumve kino neza mbese mwarimu uzi ko bino biguruka bitoya igihe bizihiye rimwe ari byinshi cyane biteza umwijima igihe inzige zazaga mu Egiputa, zazanye umwijima ukomeye ibyo tubibona mu gitabo cyo kuva mbese kimwe mu byago birindwi by'impeguka ni ikihe mureke gisomi, tujye mu gitabo cy'ibyarishu mu gihugu cya cumi na gatandatu noneho turiwe twitonze ku murongo wa cumi mu byerekezo cy'igice cya cumi na gatandatu ku murongo cumi haranditse ngo wa ugatana asuku rwabye rwe ku ntebe ya yanyamaswa ni uko ubwami bw'ayo bucuru umwijima. ni uko kuribwa gutuma bahekenya indimi zabo kandi kuribwa kwabo n’ibisebe byabo bituma batuka imana yo mu ijoro ibasha kubakiza ibyo byago ubwo rero ibisebe bazaba bafite bizaba biruta cyane ibyago bateje isi ku bwa bino bisimba bito batezaga abantu bikabarya kandi bizaba bikomeye cyane kuruta indwara ya yerofeva bizaba ari ibintu bikomeye cyane ubwo rero igihe tubona abana ba nyagitugu ni abana ino si y'umwijima bakoresha ibyaremwe nk'intwaro kandi Imana yavuze ko izaba ibitura mu byago birindwi by'imperuka tugomba guhita tumenya igihe duhagazemo icyo ari cyo mbese ibyo ngibyo mwabyumvise mbese ikindi navuga ni iki igihe tubona abatwara ibiki ndetse n'abakozi babo bategura ibibi n’abatunzi bo mu isi bari gukoresha bino byaremwe bitoya nk'intwaro kugira ngo barimbure abaturage b'isi kandi uwo mu bateza ukaba usa neza n'ibyago byavuzwe mu gitabo cyo mu kuva ndetse no mu gitabo cy'ibyeshuri ubwo tugomba guhita tumenya igihe duhagazemo icyo ari cyo imana na yesu kirisito bari hafi kwitura ndetse no guhora inzigo ibyaba abantu bakoze mu isi ino niyo mpamvu bino biduhamiriza neza ko ari ikimenyetso cy'imperuka barakoresha ibisimba bito cyane nk'intwaro mu guteza impfu no ariko burogohariko imana yavuze neza ko ibyo ngibyo izaba ibitura mu byago birindwi by'imperuka mbese turi kumwe inshuti zanjye kandi bafite ububasha bwo kunyuzaho zino ndwara zabo mu nyamaswa nyinshi zitandukanye none nuko hari icyo bakoresha tuno dusimba duto turimo nk'imibu ibirundwe ndetse n'imbaraga sa hamwe n'utundi dusimba dutoya cyane tugurwa ni ibintu bino aribyo bahitamo cyane ibyo ngibyo ni mu bitekerezeho niba bashobora guhitamo bino bisimba bitoya bikabashobokera bisobanuye ko n'ibindi byose bashobora kubikoresha niba bashobora no kwifashisha ibibabi by'amashu mbese hari uwaba uzi ibibabi by'amashu hari uwaba uzisha ubwaryo ni byiza ku mubiri niba bashobora gufata ku kibabi cy'ishu maze bagatera urushinge rw'urukingo muri iryo shu kugira ngo igihe uriye iryo shu uhite wakira urwo rukingo mbese n’iki kindi umuntu atakora mbese ubwo ni uko ari bahisemo uburonkwe bagahitamo imibu n’imbaragasa, nabo ni ubusimba buteye ubundi bwose mu kwibasira abantu mbese ibyo ndi kuvuga birumvikana imana yabwiye Satani iti: ndakuzi neza ndabiziwe nk'umoko y'ikibi kandi ushobora gukoresha ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo ugerageze kurimbura abantu banjye ariko ngiye kuguha uburenganzira gusa ukoreshe tuno dusimba dutoya kugira ngo imigambi yawe uri gukora, abantu banjye bazabashe kwitahura kugira ngo igihe bazaba biga ubuhanuzi bazamenye neza ko igihe cy'imperuka kiri bugufi aba bantu bashoboraga kwitwaza cyane ibindi bisimba bitandukanye bagambire gutera abantu indwara ndetse n'impfu ariko ntabwo ari byo bakoresheje bino byabereyeho kugira ngo bitwibutse ibyabaye mu byago icumi byo mu Egiputa, bityo bibashe kutwibutsa yuko ibyago birindwi by'imperuka nabyo biri bugufi ni murebi wo ku murongo wa kabiri uwo mu gihe cya cumi cya cumi na gatandatu haranditse ngo mureka wa mbere uragenda asuku rwagendwe mu isi uko ibisebe bibi bikomeye kandi binuka bifata abafite ikimenyetso cy'inyamaswa ubwo rero bari bari guhorwa inzigo ubwo rero igihe bano bantu bateza uburwayi n'ibindi byago bikomeye abaturage iyi mwana nawe yibabwira iti “Ngiye kubahora inzigo mbasukaho y’ibyago birindwi bityo ubwoko bwanjye nimwitegure Tujya muri za buriya mirongo icyenda na rimwe nigeze kubabwira amata yeyo mu gihe cya karindwi muze gusoma ku murongo wa kabiri kuko igihe cyanjye kirimo kirarangira tujya muri za buriya mirongo icyenda na rimwe Mbese noneho birukumvikana neza impamvu twatangiriye mu byerekezo by'igice cya cumi na kimwe ahatwerekaga neza ko hari abarimbura isi. kandi ngo kirisito nagaruka azarimbura abarimba isi. yesu kirisito azarimbura abarimba uri ino si ntabwo handitse ngo azarimbura abagerageje kurimbura isi Oya oyaboya rwose ahubwo azarimbura abantu barimbura isi ni ibikorwa bakora bigakoreka ibyo ngibyo mu bitekerezeho biri mu gitabo cy'ibyayishuwe mu gice cya cumi na kimwe ku murongo wa cumi n'umunani ubwo nasomaga bino bintu hari icyo byabwiye umutima wanjye ubwo nabonaga gusohora kw'ibimenyetso by'imperuka maze nkagerageza kubihuza nsenganaravuze ntimwame warakoze cyane kubwo guhagarika iyi myago y'ibyago mu gihe runaka ufashe twebwe twese kwitegura mu buryo bw'umwuka ubw'ubwenge ubw'umubiri ubw'imibereho n'imibanire n'abandi tugiye gusoreza muri za buriya mirongo icyenda na rimwe za buriya mirongo icyenda na rimwe kandi bino ni ibintu bikomeye cyane ku murongo wa mbere haranditse ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose hazahama mu gicucu cyishobora byose ndabwira uwiteka ntiwure ubuhungiro bwanjye n'igihome cy'inkingira imana yanjye niringira. shuri kuko ari uzagukize ikigoyi cy'umugoyi ndetse n'icyorezo kigenza gute kirimbura ikigoyi kirenguriza ku bisebe kandi havuzemo n'ibyorezo mu byerekezo by'igice cya cumi na gatandatu tuhabona ibisebe bibi bizafata abantu mu byago birindwi kandi ibyo nabyo bizitwa ibyorezo ku murongo wa gatanu haranditse ngo igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha cyangwa umwambi ugenda ku manywa cyangwa icyorezo kigendera mu mwijima cyangwa kurimbuka kuza ku manywa y'ihangu dusome ku murongo wa karindwi ni mwiza cyane haranditse ngo abantu igihumbi bazagwa imbere yawe n'abantu ibihumbi icumi bazagwa iruhande rwawe ariko ngo we ntibizagenda bite ntibizakwegera mu yandi magambo kwambara imyenda miremire ukikwiza gusa ntabwo bizakurokora kwambara ikote ryiza kandi ugashyiraho na karavate ukagenda ugaragara neza ntabwo bizagukiza kwisiga ya mavuta atuma utarebwa n'imibu nabyo ntabwo bizagukiza nta nubwo bizagukingira ibyago birindwi by'imperuka ahubwo guhinduka k'umutima gusa ari nako kuzana uburinzi bw'umwuka nibyo bizatuma ubasha kurokoka no mu bindi byose uzakora ku murongo wa munani haranditse ngo uzabirebesha amaso yawe gusa maze ubone ibihembo by'abanyabyaha ubwo rero nitegereza n'abantu bacu bavuga ko bagenzura ibimenyetso by'ibihe by'imperuka babwiriza kuri yotubuye no kuri fesibuke bambaye imyenda itabahesheje agaciro icagaguye cyangwa se migufi abari aba pasiteri n'abafasha babo abaje gusenga abakuru n'abato bituma nibaza ngo urugero rwacu rurihe mbese ivugurura mu myambaro riri hehe iryo vugurura riratubwira ngo tugomba kwambika ibice byose by'umubiri wacu bidakwiye kugaragara kandi tukanambara imyenda myiza ikwiriye kandi ihuye n'igihe turimo ubwo rero tugomba kwambika ibice by'umubiri wacu bidakwiye kugaragara usanga hari abatacyoga umubiri wose dukwiye koga umubiri wose kandi tukambara twikwije ntabwo dukwiye gusuzugura amahame yacu cyangwa kumanura urugero rwacu kandi ubwo aba bategeka iyi isi y'umwijima abakuru n'abatoya bazarekura ibi ibyago byabo byica ku bantu ntacyo bizagutwara kuko uzaba waririnze ahatarari ukwambara kw'ibigaragara gusa ahubwo no kwambara kw'iby'umwuka ngiye gusoza mu mwanya mutoya ku murongo wa karindwi haranditse ngo koko izagutegekera bamara ikayi kukurinda kugira ngo bakuramire mu nzira zawe zose ku murongo wa cumi na kane haranditse ngo koko ya nkunzakaramata ubu Yesu kirisite uvuga kandi nawe aho ngaho hashyira izina ryawe yesi aravuga ati kuko yankunze akaramata, shyiramo izina ryawe kuko anduru ya akaramata, kuko hirari ya akaramata, n'undi wese ashyiramo izina rye mucyo gituma nzamukiza nzamushyirira hejuru kuko yamenya izina ryanjye. mbese izina ry'imana rishyirwa hehe mu ruhanga ntabwo ari ukumenya izina gusa mu magambo kubera ko umuntu wese azi yesu kandi benshi cyane bavuga yesu ahubwo izina rya yesu bisobanuye kugira imico yi mu bwenge mu mutima no mu bikorwa ukaba udashobora kunyeganyizwa ibyo ni byo gushyirwaho ikimenyetso byanditse mu gitabo maranata kuri paji ya abiri gushyirwaho ikimenyetso ni uguhama mu kuri kugashimangirwa mu bwenge kandi ukabaho nk'uko kwigisha kubw'imbaraga ya mwuka mu buryo udashobora kunyeganyizwa Mureke kemba iki ngiki igihe ibyago byisukaga mu igiputa abisirahira imana yababwiye gukora iki mu cyago cya nyuma yababwiye kujya mu mazu yabo maze bakica umwana w'intama noneho amaraso yabo bakayakoresha iki bakayasiga ku nkomanezo z'imiryango yabo kandi nta n'umwe ubyibagiwe kandi irindi tegeko imana yabahaye ni irihe yarababwiye ngo ntihagire uwo mu bwoko isohoka ngo agi hanze n'ujya hanze urarimburwa na malleikamurimbusa none ubwo icyi imana irimo iratubwira n'icyemuri no munsi y'impiruka iratubwira ngo nitugume mo imbere mbese iyo nzu niyihe muri kino gihe mu rwambere rwa timoteo mu gice cya gatatu ku murongo wa cumi na gatanu haranditse ngo uzamenye ibikwiriye kugenzerezwa mu nzu y'imana ari iryo torero ry'imana ihoraho ari nayo nkingi y'ukuri igushyigikiye itorero rimeze gutyo uzarigumema. gupima ngo inkingi y'ukuri ibyo tubyumve neza mbese inkingi y'ukuri ni iriya igaragara iri hariya iyo nkingi ni iyihe mu gitabo intambara ikomeye paje magana ane n'icyenda igitabo cy'icyongereza aravuga ngo amagambo yo muri daniel cya munani umurongo wa cumi na kane ariyo buhanuzi bw'imyaka ibihumbi bibiri na magana atatu yabaye urufatiro n'inkingi nyamukuru yo kwizera kw'abadivatisite munsi wa karindwi ubwo rero ushaka iryo torero mbese n'itorero ry'inteko nkuru rusange rifite na pasitori waryo uzagenda ubisuzume ibyanditswe byerura bifite ntutarihasanga uzajye gushaka hariri indi ntutaribona kandi uzasengere mu rugo amena amena, ngo koko kuri kwahindutse urufatiro n’inkingi by'itorero ry'ukuri bamwe bashobora kuvuga bati ''aravuze ngo dushobora no gusengera mu rugo mbese abisirahire bari bari hehe'' ubwo imana yaberekoraga icyago cya nyuma nkuko mu kuva mu gice cya cumi na kabiri mbese umwana w'intama bamuririye hehe mbese bari bateraniye mu nsengero mbese amabwiriza y'ibyo bakoze byose icyo gihe bari barimo barayihabwa na pasitoro ibyo ntabwo ariko bimeze bari bari mu ngo zabo bwite amen ni mu matorero yo mu ngo ku itorero ryo mu rugo kandi uko niko kuri ni nayo nararibonye nzima ubwo rero ababyeyi b'abagabo nimureke dutegura ingo zacu babyeyi b'abagore namwe mbitegure ingo zanyu bana bato namwe nimwumvire ababyeyi banyu amagambo asatira umusozo. muri kino cy'umweru gishize muri bya byigisho tujya twigana bisanzwe ubwo naganiraga n'abigisha n'ababwiriza butumwa batandukanye hariya inyuma twaganiriye imbogamizi zagiye ziboneka mu gutambutsa bino byigisha twiga kuri uyu mugoroba noneho nitegereje neza nabonye uko imana yifuje yuko menya cyane ubu butumwa nari buze gutambutsa uyu munsi mbese ibyo ngibyo mvuze bisobanuye iki ni mu nyumvimwitonzi daniel yasenze iminsi makumyabiri n'umwe kugira ngo abashe gusobanukirwa no kumenya igihe we n'ubwoko bwe bazabonera kurokorwa kandi muri icyo gihe habayemo gutinda ndarinda imodasenga mvuga nti ubwoko bwawe buziga iki ku munsi w'ejo kandi ingingo nyinshi zazaga mu bwenge bwanjye, noneho navuga ntidigishe iki ngiki nkumva bitarimo biraza navuga ntidigishe n'ingingo yindi nkumva nabyo ntabwo birimo biraza navuga ntidigishe iriya ngingo yindi nabyo nkumva ntabwo birimo biraza uko niko byagenze kugeza saa munani n'igice za kino gitondo ni uko nguko rero bimeze nabyukaga nkicara ku ntebe Bibiri iri mu ntoki zanjye maze nkabazan ntimwami nicyo ubwoko bwawe buri bwumva uyu munsi nkivugisha amagambo menshi kugeza ubwo nsobanukiwe neza ko hari intambara y'ibyumwuko ihari ni ukwite karambwira ati mbwira abantu banjye bambara intwaro zose z'imana kandi bige kurwanya ikibi maze mbwira imana nti iki ntabwo cyaba aricyo cyigisho kuko mperutse kubwira abantu uburyo yakobo yakiranye n'imana nitonye ndongera kwigisha uyu mwanya uko nguko ubwo nonye gutekereza rero mbaze Imana icyo ndibuze kwigisha ngenda nzenguruka mu cyumba cyange ntiyumvisemo inkuru ijyanye na daniyeli nibuka amateka ya daniyeli no gusenga kwe kandi ntiyumvise ko ari ibintu byiza cyane nibutse amateka ari muri daniyeli igice cya cumi niba ku buryo ugera iminsi makumyabiri n'umwe yegereza ubusa kandi atarasobanukirwa maze niyumvamo ko niba uze kubaza kino kibazo mbese igihe wumva ko ari ibyo utari gusobanukirwa ni ubuhe mwanzuro mwiza ushobora gufata igihe ubona ubuzima bwawe bwose bishingiye mu gufata imyanzuro ni ikihe kintu ugize ushobora gukora igihe hari amakuru udasobanukiwe neza cyangwa se hari amahitamo utari kubona neza ni ubuhe buryo ushobora gusobanukirwa uko wahitamo neza ihamenyamukuru rishingiye ku gusobanukirwa ntabwo ihamenyamukuru rishingiye ku kugira ubumenyi bwinshi ni muri ko tujyane hano mu gitabo cy'imigani mu gice cya kane ku murongo wa karindwi haravuga ngo ubwenge muri byose ni ingenzi nuko rero ushaka ubwenge kandi ibyo utunze byose ubishakishe gusobanukirwa kandi icyo ngicyo nicyo dukeneye ushobora kugira ubumenyi bwinshi ariko ntutamenya gusobanukirwa ubwo bumenyi bwose ntacyo ushobora kuwumaza igihe wibaze uti nkwiriye guca hano cyangwa hariya mu byo ukora byose ukeneye kumenya gusobanukirwa kandi ubwo nitegerezaga uburyo, satani ahagaze hagati ya gaburiyeri na daniyeli navuze nti mwami mbega ibintu biteye ubwoba mbega ibintu bitangaje cyane nimureke mbabwire iki ngiki abantu bamwe bategereje ukugwa kw'ifaranga rivunjishwa abantu benshi bategereje ukugabanuka kw'ibiciro biri ku masoko kugira ngo ibintu byongere bigende neza noneho bashobore kubona ubushobozi bubabashisha gutangira kuva mu migi nimureke mbabwire iki ng'iki satani na urabizi yuko ushobora kuba uri gutekereza gutyo ni munyu mvuye umwitonzi ni munyihangane na cyo ntige kubabwira ariko nimurebera ibintu mu ruhande satana iri kubireberamo niba satana arimo aravuga ati aba bantu ntabwo barabona ubushobozi buhagije bw'amafaranga kugira ngo bimukire mu byaro wenda singiye kuvuga ingorane zose uri guhura nazo muri urwo rugendo Satani akibwira ati mbese niyo ikindi kumva we uri kuvuga bategereje ko ibiciro bigabanuka ku masoko batereka turere ko iby'ubukungu bigenda satanara bize neza rero yuko ushobora kuba uri gutegura ibyo ngibyo none icyo azakora ni iki hazahagarike ibyo byose uri guteganya kugira ngo yizere neza ko utagize ibihe byiza kandi bikunogeye byo kukubashisha kugenda ntibuke yuko abashinzwe ubukungu bajya batubwira bati buri nyuma y'imyaka irindwi hajya habaho kugwa k'ubukungu ariko igwa ry'ubukungu rikomeye cyane riheruka kuba ryari muri setu, 2008 mbese turi mu buhe mwaka tugera muri 2015 2015 wongeye hindi myaka 7 bigera muri 2022 so 2 ni imyaka 14 yariishize kandi wongeye wongeehindi imyaka 2 ni 2024 ubwo washize imyaka 16 iryo rwa ry'ubukungu rikomeye ribayeho kandi satani ntiyigeze atera irindi rwa ry'ubukungu nka kubera ko azi neza ko benshi bari bategereje ibisa n'ibyo ngibyo yaravuze ati noneho ntimubinyuze muri iyi nzira kugira ngo abantu bakomeze bafatirwe mu mutego uwo niwe mugambi we ndetse niyo mpamvu urufunguzo rwa gatanu ari ingenzi cyane muri ino minsi benshi muri twebwe dushobora gufasha abandi tubikore dutyo niba ufite ubushobozi bwinshi ugomba kwiga gufasha ukabufite nkuko niba iyo babwiye ndongira ngo ibabwire ibiciro binagabanutse abafite imitungo runaka ntabwo bayigurisha ku kiguzi gitoya igihe ibintu byagabanutse ntabwo abantu bajya bashobora kugurisha ubutunzi bwabo ku biciro bitoya ahubwo imitungo yabo bayikura ku masoko noneho bakigira inama y'uko bazongera kuyisubiza ku masoko ibiciro byongeye kuzamuka uko niko abantu by'umwihariko ab'isi batekereza ni nayo mpamvu utajya upfa kubona ibintu by'igiciro gitoya biri ku masoko kuko benshi ntabwo wajya babigurisha iyo babona ibiciro byagabanutse iyo ni nayo mpamvu rero tugomba gufasha abadafite ubushobozi nk'ubwacu ariko ibyo nanone ntabwo bivuze ko umuntu wese ukubwira ko adafite ubushobozi buhagije ari itegeko yuko afashwa nawe kubera yuko benshi nta n'ubwo ari abakene b'imana ntabwo ari ko bari kandi igihe unabafashije bikaba binameze nko kubagirira nabi kubera yuko bijya binabatera kutagira umwanya wo kujya gukora bakamera nk'ab'abanyamahanga batahindutse bamwe babonye abisirahire bava mu igiputa nabo bakavuga bati natwe turaje uko mu nzira yose icyo kivange cy'abanyamahanga cyabaye nk’amaho ari mu mubiri w'abisirahire inshuro nyinshi abisirahire bivovotaga byabaga byatewe n'icyo kivange cy'abanyamahanga ugiye gufasha umuntu rero banza umenye neza yuko atari umwe mu bagize icyo kivange cy'abanyamahanga kugira ngo utazamutera kwivovota nyuma murimo murabiseka ku isaha batishize nigeze kubahoza kino kibazo mbese mwari guha i imwe wayifata umuntu umwe nyuma yaje kunyandikira ariko nyuma nanyuma aranahamagara arambwira ati ngewe iyo hekitari ndayifite atariko nkeneye n'ahandi umwuka w'abanuza uravuze ngo dukeneye kuba mu byaro aho amazu aducishikiranye cyane aho kandi mutazaruguwa na gahunda z'umwanzi biri mu gitabo urwo rwa gikirisito paji y'ijana na mirongo ine n'imwe reka rero ngo ku ngingo yanjye rimwe na rimwe ibyo twifuza hari ubwo biba bidahuje n'imigambi Imana twifuriza benshi barashaka amazu y'ibitabashwa mu byaro mu gihe imana yivuga iti oya oya ndashaka ko uba uriyo mu nzu yoroheje cyane rena we iteravuze ngo ukwiye gushakisha y'ubuso butoya bw'ubutaka kandi ukareba ubuso buhwanye gusa n'ibyo ukeneye kuri bamwe muri twebwe hari igihe ubuso buto bugomba kuba nyina ari ubuto kandi niba ufite n'inyubako ukagira iyoroheje icyo ndi kubabwira rero ni iki ngiki ntugafatire imana ku rwego rwawe ahari ibyifuzo by'inarige kandi by’isi biri kugukoreramo kubwira imana uti ndashaka bino na biriya na biriya ntabwo aribyo ugomba kwitegeka mbese byagenda bite niba imana yifuza kuguha ubuso butoya bw'ubutaka gusa ariko wowe ukaba ushaka nka hegitari icumi ibi ndi kubabwira gusa ni urugero ntabwo ari ukubabwira yuko mudakeneye ubutaka bunini cyangwa se kubategeka yuko mukeneye ubutoya gusa ahubwo ndi kubaha urugero gusa iga gutekereza ibiri ku rwego ruto kandi byoroheje ndetse wibwe kumenya kwicisha bugufi Ni iki cyatuma wifuza kubaka ibintu binini cyane mu cyaro by'amazu y'amagorofa y'ibitabashwa it is gongota bane ibuka yuko byose bigiye gukongoka ngo byose bigiye kugenza bite bigiye gukongoka ntimuze kundeba nabi cyangwa se ngo mushake kunkwera amabuye mbese murashaka kunkubita ariko byose bigiye gukongoka kandi niba bbinde utabyumvise neza reka mbere ubu hagati muri uyu mwaka 2024 uhereye igihe wavukiyeyo kugera muri uyu mwaka no kuva muri uyu mwaka kugeza ku kugaruka kwa yesu nizera ko ariho harimo igihe gitoya icyo gihe n'i cyo kigufi kuruta ikiri inyuma yacu keretse gusa ni ukiri uruhinja cyangwa umwana mutoya cyane keretse ni uvutse vuba ha ngaha ariko kuri benshi muri twebwe imyaka iri imbere yacu ni na yomikeya cyane kuruta iyo duherereje inyuma kuruta iyo duherereje inyuma none ibyo turi kubaka byinshi ni’ n'iby'iki nimubwire nimureke kandi babwire gutya nimu nubaka ingo zihenze cyane mukazubaka ariko kuri umwana w'imana nyakuri kandi nyumukazu hanashyirwaho ikimenyetso cy'imana atari ikimenyetso cy'inyamaswa igihe akarengane kazaba gatangiye utekereza ko bizagenda bite uzaba ukwiye guhaguruka wiruka nk'uhunge kandi byoroheye igihe kinini cyane ubere mu maboko y'abanzi none amazu akomeye cyane muri kubaka nayike shaka ibintu byoroheje maze ibisigaye wige kumenya kubifashisha abandi amen kandi mureke n'ikingiki nkibabwire. igihe cyose nganira n'umuryango wanjye kuri ibi ngibi, mpita mbona neza ya shusho ya satan ahagaze hagati ya gaburiyeli na daniel hagirango wame ugishe no kurukorwa bikomeze gukererezwa shuti zanjye rero uyu munsi ibintu birarushaho kugenda biba bibi murabiyizereke amahoro undi rugero ariko ntabwo ndibuze kubyinjiramo cyane mu cyumweru gishize nababwiye iburyo ariko bino ntibize gutuma mujya mu mibare y'amafaranga cyane gusa ndibuka hekitari imwe y'ubutaka ikigura amafaranga makeya cyane uyu munsi uragura amafaranga menshi icyo gihe yaguraga amafaranga makeya nko muri bibiri dufatiye hafi aha ariko ubungubu biragura amafaranga menshi cyane mu bihe bya kera washoboraga kubaka inzu kandi ukanimukira mu cyaro aho ushobora guhinga ku giciro cy'amafaranga ari hasi cyane ariko ubungubu ntabwo ariko bimeze uba amafaranga urugo rwo mu cyaro rusaba uramutse utitonze wabona ajya kungana n'ayo ruri mu mujyi kandi ntabwo tubona ibintu witeze guhenduka ubwo rero ntimugire ngo ndakina, reka mbagire iyi nama ubaye uri umunyabwenge waba ujya kwigurira ihema ryo kubamo hakiri kare genda urigure ukibasha no guhitamo ibara ukunda rikiri ku isoko kuko aho niho utuma turerekeza ushobora kuzashaka ihema ryo kubamo ugasanga ryarahenze cyane kuko umwanzuro ari gukora ibishoboka byose kugira ngo adindize kugerwaho imigisha y'imana kwacu ariko ni mwibuka yuko satana ashobora gukerereza imigisha y'imana gusa mu gihe gitoya ariko ntabwo ashobora kwihagarika burundu kandi ni izere ko kuri urwo rugero rwa daniyeli iyo imana ibishaka yari kuza ku munsi wa mbere ikabwira satana iti ''satan iva hano'' ''itiyisubira inyuma'' none ni uko iki imana iretse iminsi makumyabiri n'umwe yose igacaho nubwo satani yakerereje iminsi ni imana yari yabyemeye ko bigenda gutyo kubera ko imana yize ko ibyo bizandikirwa guhugura twebwe ari mu minsi y'imperuka kuri twebwe ababayeho muri uno mwaka wa bibiri na makumyabiri na kane rero ino ni ntambara turimo ubwo rero icyo dukora tugikore vuba uyu mwanya ubu tuvugana kandi mwe kuzana ibintu byo gukina imikino umwanzi niyongera guhungabanya ubukungu bikomeye nta gusubira inyuma kuzaba ko ugihari mbese nabababaza ikibazo Ni gute tugurisha urukingo uramutse urumutware w'ikibi icyo wakora kugira ngo ugurishe urukingo ni iki ni uguteza indwara mbese ibyo nk'ibyo birumvikana ikindi kibazo ni iki ngiki niko tutangiza ifaranga ry'ikoranabuhanga ninde wasubiza icyo wabanza gukora ni iki kugira ngo ubashe gushyiraho ifaranga ry'ikoranabuhanga ugomba kubanza kugusha ubukungu none n'ukwera ikiri faranga leta iri gukoreshwa cyane hose mu buryo bwihuse ntabwo umugambi wose bari bawushyira mu bikorwa ni iyihe mpamvu rero ibyo byose bitari byarangira ni ukwera ko iyi mikorere y'ifaranga ry'ikoranabuhanga itari yagera kuri bose none n'indi ugihagaritse ibyo bintu byose ntabwo ari satani umwana arashaka kudutera dutunguye arabizi ko uko dukomeza kubona igihe kinini niko turushaho kwitegura ubwo rero arashaka kudutera dutunguye icyo ni cyo ndi kubabwira iyo ni nayo mpamvu ibintu byose byo biri gukora rwihishwa kubera ko byose nabikorera ku mugaragaro nta gusubira inyuma kuzaba ko ugihari kandi muri kubona ko ibi biri gukorwa byose biri guhurira mu gihe kimwe turi kumva imyaka ya za bibiri na makumyabiri na karindwi bibiri na makumyabiri na gatanu bibiri na mirongo itatu na bibiri na mirongo itatu na rimwe ibyo bintu byose biri guhurira muri iyo myaka nta kiri kuharenga nimureka rero twitegure amena, nimutaha, mugende mutekereza iki ngiki Satani ashobora gukerereza imigisha y'imana ahari se wenda no mu gihe kirekire cyane kandi iyo imana yemeye ibyo ngibyo ibikorera gusa kugira ngo itwigishe itumenyereze kuyizera no kuyiringira niba ushaka ko kwizera kwawe kwiyongera ukwiye guca mu makuba kubera ko nta musaraba nta kamba nanone bisubiremo nta musaraba nta kamba ni gute umuntu yakomera mu mwana adafite ibigeragezo kugira ngo ugire imbaraga ugomba gukora imyitozo ngororamubiri none rero kugira ngo ugire kwizera guhamye ugomba kunyuzwa mu bihe aho kwizera kwawe kugomba gukoreshwa igihe rero uzahora n'ikigukerereza muri kino cy'umweru wibuke gaburiyeri unibuke daniel wibuke satan ahagaze hagati yabo twese tuzahora n'ibidukererereza imbere keretse gusa niba utari umuntu ugiye guhora n'ibigukerereza ariko nanone wibuke yuko mbikayira ihagobotse yesu kirisito yari ihagobotse kandi igihe habonetse gucungurwa nako kubakuje nimareke dusenge dhatu uri mu ijoro tugushimiye kubw'ibingibi budushishuriye tugushimiye kandi kubw'aya mapicara utweretse kuko ibimenyetso by'imparuka bigaragara neza niba dushaka kureba watubwiye ibintu byose bitarabaho kugira ngo ubwo bizaba bibaye tuzizere guhora inzego kuraje kandi kurabangutse cyane kuruta uko tubyizera ariko ntabwo nk'abantu twiteguye uko twari dukwiye kuba twiteguye ushimwe cyane ko ugifashe y'ibyago kugira ngo turusheho gukomeza kwitegura benshi bibwira yuko kwimukira mu cyaro ari intambwe ya nyuma yo kunesha batabizi yuko iyo ari imwe mu ntambwe zibanza gusa ku rugamba rwose ruba rugihari hari byinshi cyane tuba dukigoye gukomeza gushyira mu bikorwa kugira ngo turusheho kuba abantu bahamye mu byamwuka tudahungabanywa hirya no hino uturinde kuba baka mwami cyangwa abahiza ngo ni batumva kuko kwihuta cyane nabyo bishobora gutuma dukora amakosa nk'uko gukererwa nabyo bishobora gutuma dukora amakosa ibyo byombi bigatuma turimbuka dushobora kuzarira nka ruti nabwo tukarimbuka uduhe kugendana nawe hose” nagutinda nta kuzarira nta n'o kwiruka ngo tujye imbere yawe uturindire mu bwawe tubisabye mu izina rya yesu amena